Ya, ni wane wane waneza ya. Iyi ni Boot TV 2, tukaba twakiriye umusore w'umusitari w'ubwanwa bwiza, ku kajezi keza, ipantaro y'umutuku nziza. Tukaba tumwakiriye, yatangira twibwira nawe. Okay, nitwa Mutaganda Ernest. Ndi umusore w'umusitari nk'uko Nikwija yabibabwiye. Uri umusore w'umusitari, njyewe ko nabonaga uri umugabo se? Oya, ndi umusore. Umaze kubyara abana bangahe? Se wabyara abana uri imanzira? None ko menyereye yuko umusitari agomba kuba afite abana nka 5. Oya, uwo ntabwo ari umusitari, aba ari umushurashuzi. Umushurashuzi. Kubera iki wowe watinze kwibaruka? Oya, ntabwo natinze. Ko mbona uwo wameze uruhara se? Uruhara ntabwo natinze. Nta ruhara se ruri hehe? Rurekora hano, mbwira imba hari umusatsi. Mwaranjijisha, nta ruhara, ngenda uwo musore w'umusitari, nta ndi umusaza w'umusitari. Uri umusaza w'umusitari, aribyo nakubwiye. Igihe ntabwo cyaba kiri kugucika. Ikihe gihe? Ubwo nta gihe kirancika. Ko warengeje igihe cyo kuba washyira mu mago, cyangwa nawe nta gikwe? Ntabwo narengeje igihe, ntabwo narengeje igihe, ndacyari umusore mutoya. Ndacyari umusore mutoya ugishaka iterambere kuruta uko nakurikiranira gushaka umugore. Aha, ubu umaze kugera kuki? Ufite imodoka zingahe kubera ko watinze kurongora? Kubera icyo umaze ko natinze? Impamvu nuko nabonye uruhara kuri wowe. Uruhara ntabwo natinze gushaka umugore, ndacyari umusore mutoya. Uracyari umusore mutoya, nibyo koko. Imyaka yawe? Imyaka yanjye 23. 23. Irangamuntu yawe itakara ko nabonye hariho 35. Ushishoze neza urebe. Nibeshye ubwo ngubwo. None ikintu nagutumirije, ndashaka yuko muri uru ruhando muzika turimo rwo mu Rwanda, ubona icyerekezo abahanzi bo mu Rwanda bafite ari ikihe? Abahanzi bo mu Rwanda bafite icyerekezo cyiza cyane, barimo gukoresha imbaraga amanywa nijoro, barashaka kuzamura muzika nyarwanda ku buryo bushimishije. Rwanda ndabona hari intambwe barimo gutera, bikurikiye n'igihe cyashize, imyaka tugezemo, ndabona hari intambwe barimo gutera kuruta imyaka yatambutse. Nk'umuhanzi uri gufana cyane muri uyu mwaka? Umuhanzi ndi gufana cyane, ndafana Nikiju. Nikiju uri kumufana. Indirimbo ye waba uzi yitwa ngo iki? Indirimbo, afite indirimbo nyinshi, afite indirimbo mfana cyane. Mu ndirimbo ze nyinshi afite indirimbo mfana cyane, Urushako Rubi. Nk'abafana be ba hafi, poroje ze tuba tuzifite, tuba tuzizi. Nikiju muraturanye se? Indirimbo yitwa Haleluya ni indirimbo nziza cyane, ndayifana rwose. Ya Haleluya ni indirimbo nziza abantu benshi bakunze, kandi biragaragara yagize na views zitari nkeya nyinshi. Abantu barayifanya cyane, irakunzwe hanze, irakunzwe cyane. No muri izo views harimo iyawe. Harimo iyanjye, niyo ya mbere hageze mbere y'izindi zose. Byumvikane yuko akipostinga ari we muntu wa mbere wayirebye cyane kabisa. Ihe amashyi, urabikwiriye. Ya. Umusitari w'umusore, umusitari w'umusaza niwe twakiriye, akaba avuga ati nta mugore nta n'umusheri se. Ntawe ndabona. Uracyashakisha? Ndacyari ku isoko. Ndacyari ku isoko. Uracyari ku isoko. None imba uri ku isoko wakurangira mushiki wanjye? Zabanza munyereke, nimushima akanshima bizavamo. Ndacyari ku isoko. Wowe urwaye intinya ahubwo nakubonye. Se musaza, hari ababonye turi kumubona ntatinya. Gabegukaze. Tubyihorere n'ibanga. None umusore w'imanzi, umusore w'umusaza agira imyaka ingana gute atarisuzuma? Kwisuzuma ndabizi ko ndi muzima. Uri muzima. Mu gitondo iyo ubyutse ubona uhaguruka? Yewe mfite ubuzima buzima bwujuje ubuziranenge bwose. Mama wawe aho ari hose yumve yuko afite umusore w'umusaza, umusore ukibyiruka, umusore ugishakisha, mwamufasha mu kumubonera umukunzi. Tuze gushyiraho nimero zawe. Aya nzirebera. Urabazaguhamagara bakwereka amafoto. None umva ko hari umukobwa muturanye bamwita Adeline. Adeline wamukurangira imba byarakunaniye kumubaza izina. Aya nzirangira. Nzihitiramo igihe nikigera, ntabwo igihe kiragera. Ku bakunzi bawe aho bari bagushimye, ni ubwa mbere ugaragaye mu itangazamakuru, watangira ubabwira uko wasoza ubasezera, ubabwira ubifuriza umwaka mushya. Ebana rwose mbifurije umwaka mushya muri rusange, abakurikira iki kiganiro mbifurije umwaka mushya muri rusange. Imana izabaha amahirwe n'imigisha mu byo bakora byose. Ya murakoze cyane, kandi nanjye nkaba ndi kubashimira mbifuriza umunsi mukuru, umwaka mwiza. Bakoze subscribe, Imana ikomeze ibamembera aho bari hose. Bye bye. Amen.